Okay. Hindukira. Nabaretse guhindukira, turebe imbere. Oya, okay, nakubonye, ngwino. Imbere aho ngaho, aho ngaho, yewe. Sandi, ntabwo ibintu mbikunda. Ah, okay, so nibyo nashakaga. Upima metero zingahe? 165. 165. Okay, so ushaka umuntu uri serious, ugomba kujya muri relationship. Yeah. Okay, thank you so much. Utuye i Kigali? Yego. Urakodesha, urubatse? Akodesha. Urakodesha. Thank you so much. Teta, nibona umuntu hano uri serious, ndahita nguconnecta nawe, sibyo? Kandi good luck, kandi zibuze kugenda neza, okay? Thank you. Okay, twari kumwe na Teta kuva i Kigali, abyumvishe. Afite umwana umwe, akeneye umuntu wo gukora umuryango i Kigali. Niba uri mu diaspora, genda ufate Teta umushiture. Niba uri i Kigali, egera Teta mukuru umuryango. Kama kawaida, umuntu bita Emi twahaye Keza byamunaniye kumutamo impano. Keza bivuze ngo aracyari ku isoko. Uri umugabo, uri sérieux, uritegereza hano umuntu bita Keza, ukamureba umukobwa hano, ndebera umutima wa Keza Jésus Christ. Hey! Ariko Rafaye, wajyagayo mu bazungu wabwangatiwe, warebye umwana hano ko afite, ko ari umuzungu kuru, akagira imico y'abanyarwanda, Samiya. Nonese Godfather, n'abagabo b'abandi urabatanga? Abagabo b'abandi ni bande? Rafaeli. Hanyuma niba Rafael yaragutwaye, akaba ari gukora iki hano? Ah, yaje kuko Same mpari. urazi ngo afite umuntu mbese. Nawe uzi ngo ufite umugabo ntugaseke. Nawe ufite umugabo, ufite se Rafael? Baby, I'll change you, okay? Turashize, twagiye twihuta. Reka ndebe Rafael yanditse ngo iki. Sibyo rata, chérie? Hari ubutumwa, hari madamu, so twihuta. Rafael ari hano kubera Samiya, nta wundi ahabereye. Urabeshya. Thank you. Ni ukuri, niko Rafael avuze. None se ba bahungu b'ejo mwabwiye ba bahungu ko twaje? Ba bahungu bari hehe? Nta ba bahungu ba garu bari hehe? Ba bahungu ba garu bari he? Garu, garu, ariko cyerekeye. Rafaeli ni urugero rwiza rw'abagabo b'indaya. Guys, guess who is in the house? Hano mfite umuntu bita Nzabandora, kanze nzane Nzabandora agira ikintu abwira abanyarwanda. WDM. Hi. Uretse gato, yahageze. Someone saying hi. Hi. Iki sa ninde? WDM. Fungura kamera yawe, bwana Nzabandora. Ah, nari ndi mu kazi, ariko nagerageza kurasa ku Genda urasa ku ngingo, genda ujye kuyirasirayo mubaza rendo kavuki. No sense. Urumva wowe watunga urugo ni gute ufatanya akazi no kuza kuri live wabwangatiwe? Mwagiye mumenye niba mutabona amafaranga atunga abagore. Dufite umuntu bita ibyo ukora, uranyumva? Yeah, ndakumva. Fungura kamera. Abantu muri hasi, nimumenye ko gahunda kuzamuka hano ni ukuzamuka ufungura kamera. Ngwino ndebe niba hari umukobwa naguha. Fungura kamera turebe. Ariko se noneho mfite ubwoba. WMD in the building, WMD in the house, we bwana. Tube ducecetse, tube duceceke, yinjire. Oya. Aravuze ngo I have to see his name. So Say that he his pop name. up like Okay. yesterday. Yamanutse. Nanashaka ko tumyutinga, turamyutinga. Ntabwo bishoboka. Ndashaka kugira ngo ndebe niba dufite abagabo. Umuntu utareba umutima w'uyu mukobwa, umuntu utareba Keza, ariko se kambazi, tugira abagabo, tugira amayepwisa, tugira abagabo, tugira ibiremba, tugira abagabo, tugira abatinganyi. We yanga yanga papi yanga. Yes, so Open your camera. Salama salama. Fungura kamera. Salama papi, nibyo barabirya. Fungura kamera. Yafungutse tayari. Fungura kamera yawe uyisevinge. Jesus. Jesus Christ on the cross. Turashize. Yaje. Ubaye iki? Sa nk'usubiye inyuma gato. Ah, uherereye he bwana Yanga? Gikondo. Ni uwuhe mukobwa ushaka kuganiriza muri aba bari aha wakunze wabengutswe nde? Gatabazi no, Gatabazi Alliance, ngwino kuri kamera. Garu, ngwino kuri kamera hano muze. Gatabazi rimwe, Garu kabiri, ndabashaka kuri kamera muze hano. Dore mbazaniye umuntu amanza arebe uwo yishimiye. Muri hehe mwese? Mujye kuri kamera mutambareka kurya. Ah, Keza, ngwino kuri kamera. Alliance, uri he? Mutamba, mureka arya utubuto man. Hanyuma Garu rimwe, mubwire Garu wanyu naze hano n'umusazi utukura. Ndashaka kugira ngo Young Garu Party. Yagumye kwigira bizi ukuntu sinzi. Ndamumanura nzamura undi. Ninde mukobwa uri aha? Tesi jye bareko nyabo kiri uri wotia. How was like yesterday the girl, how is it going? Twagiye bwana girl na mini younger. Muri abakobwa baranga urashaka kuganira, urashaka kuvugisha nde? Wabengutswe nde? Bose naba bose, reka manze mbasuhuze. Ego. Ntabwo bihagije. Ninjiye nyuma yabo, bo batangiye kare, keretse babanje bakatwibwira kugira ngo twumve. Gahunda turimo wayumvishe? Byiza. Gahunda turimo urayizi? Nibwo nari nkijyaho. Okay, ntabwo mfite umwanya wo guta, my friend. Masengeri ya Kimisagara ukaza kuniga n'inkari umvuyanga wambaye isengeri waguriye kwa Nyiragasazi hahandi hari hepfo yo kwa Nyiraromba. Urumva ntabwo ibyo bikunda. Ni gute uza ugasanga umwana nk'uyu nguyu ufite uburanga nk'ubu ngubu? Ariko John, my life godfather, you have to know what is going on. Twagiye, dufite umuntu hano wundi witwa uyu nzaba ndora rora roriki, uyu nzaba ndora si umuvuye ahangaha. Mureka akiriho video yenda yisobanukiwe. Shyiraho kamera, wishyiraho ifoto. Na gusa ntabwo byakundana bisa ngo mbiprogramminge hakiri kare. Rega na kamera ifata ibyafotowe. Kamera ifata ibyafotowe kandi yafotowe. Stella, wankunze? Ntabwo ngukunze kubona unanutse. Stella, uzampa keya mbyibushye. Nzajya ngutekera ubyibuhe. Stella, umpoye iki? Oya, ntabwo nkwanze. Ntabwo unyanze? Umpoye ko nanutse?